Naho ritarema, naho ritarema, ni Nyagasambu rirarema. Ubu nabamena umutwe, ubu nabamena umutwe, ariko ntaribi nyine, ntari ubusa ari amafaranga. Iyo nyarya simba naranabyibushye. Amazi ya GCM TV anembemo, reka ibiganiro byayo biganze muri nge. Uriya mukobwa si ubu namugera imbere nta biceri ndihora. Amazi ya GCM TV anembemo. Njye kureba Gasito, ndebe ko hari icyo yandusha, ubundi umuntu wo kujya kumureba. Reka amazi ya GCM TV anembemo, reka ibiganiro byayo biganze muri nge. Bimeze bite sha Gasito? Bimeze bite sha Gasito? Sha, bimeze bite sha mwe? Amakuru se sha? Amakuru ni meza kabisa. Biracamo se? Ntacyo nta Imana. Sha, ni jye muhungu usigaye ukubiye inaha kabisa. Gute se? Usigaye ubona umwana nsigaye ntamo. Ah, wayezi. Ye baba we, Venansiya ntabwo wabonye ukuntu asigaye ameze? Venansiya. Venansiya. Siko yahize ngo ni keza. Ah, karaka njye ntabwo mbibona ko ari we ukubiye. Njye nabigura n'icyangombwa cy'ubutaka kuriya mukobwa ari burenze. Si uko ugomba, ndabizi abakobwa b'iki gihe basigaye barya ikofi. Urayifite? Gusa ahubwo mwana, nje kukureba ngo ngurize ibiceri mwana, njye kumureba ikigero bwe. Nyoka, nawe mfite uduceri dukeya mpaye mba ndi gupfa agasahani ngaho ku gipombo. Nyine tunemo mani, nguriza nka 5 aho ngaho gende, urumva se wajya kureba umwana nk'uriya nta n'ikintu? Sema. Basi umwe 400 nsigarane 100 rya saa. Ushaka siko iyo ngoze mwana ukubite 5, n'ubundi rega azatugarukira mwana, azatugarukira uriya mwana ari kwiga. Njyewe mba guhora nkugira inama, amafaranga uta ku mukobwa ntabwo agaruka. Uriya mwana ari kwiga mwana, azatugarukira, we ntugire ikibazo. Abakurya abakuryarya ndabizi njyewe maze iminsi mubonana agashungo n'uwo bita Nzinzi. Hano ngaha mfite uduceri 500, harimo na bibiri bya senkani. Akira, ariko umenye ko nari kuyarya udushyimbo hariya kuri 40, nari kurya ubugari n'udushyimbo. Yama azatugarukira mwana, azatugarukira. Uranyishyura nyine, ntacyo genda. Uze mwana, azatugarukira, we ntugire Oya, ikibazo. Nakugaruka mwana, harya ingizo nangahe? Sina, ariko azatugarukira, ntugire. Ariko njye buriya mfite agakayi mbyandikamo ibihumbi senkani kuri uwo mukobwa kandi. Nakubuzaga ati We ntugire ikibazo Sinzi mwana, ikizavamo, oya, azatugarukira. sinzi ikizavamo. Azatugarukira, ahubwo akira. Ntacyo, ariko sinzi Murebe. ikizavamo mani, ntaribi. Amazi ya GCM TV anembemo, reka ibiganiro byayo biganze muri nge. Reka amazi ya GCM TV anembemo, reka ibiganiro byayo biganze muri nge. Reka amazi ya GCM TV anembemo, reka ibiganiro byayo biganze muri nge. Reka amazi. Bite Vena? Bize bite Vena? Bimeze sawa. Amakuru se? Ntabwo wayumvise kuri radiyo? Si bimeze bite ko ubona wahindutse? Nahinduwe n'iki se? Ubu uri kubona narahindutse? Si byagenze Ngende gute? ikirere. Byagenze gute? Yahinze gute ko mbona? Ibitaracumbagiye winsakuriza, mbwira ko wari umagaye. Ni myuka utuzi Hehe. Njyewe chéri wawe. Myuka se wowe nkuzi hehe? Ese ku ishuri baraguhinduye, bagaruye undi, ntabwo ari wowe, bimeze Ko nta bacuzi bahaba se bampindura gute? Ase Vena, ni ibi ngibi wankora koko? Wowe ari chéri wanjye kuva ryari? Njye nkunda na cakarafu. Amafaranga yanjye nagutanze. Amafaranga atarenze 50,000 se ni ibintu? 50,000 se wagenda ukabitoragura bakabiguha, cyangwa wagenda ugaseka bakayaguha? Narasetse, warabimpaye. Amafaranga yampaye hehe? Amafaranga nahoraga nguha, amafaranga wabaga uzi ko nasetse bakayampa se? Warayibaga. Cyane Ubwo ngubwo ayatoraguye. Ubwo warayibaga. Narayibaga. Warayibaga. Narayibaga. Nyine ubu se narayagusabaga ra. Ubu nakumanyura, ubu nakumanyura. Umanyura nde ariko? Ubu Wowe umanyura nakumanyura. nde? Umanyura nde? Ubu Nanjye nakumanyura. nakumanyura, nanjye nakumanyura. We waremeraga iki ariko? Ubu nakumanyura. Nanjye nakumanyura. Uzi ko ibintu nabikuziza we, nkawe uri kuza umaze iki? Chéri, wahageze? Nahageze. N'umukobwa uzi amafaranga namutanzeho, n'umukobwa uzi amafaranga namutanzeho. Mutanze amafaranga Uzi uyakuye? amafaranga Wewe namutanzeho. wakurahe amafaranga? Wewe ntawe. Nkawe uza wikerera. Wakura he? Vera, niba uri kunkora, Vera, niba uri kunkora Amafaranga kuri uno murezi, Vera, niba uri kunkora. Ugende uriya mukarita ya sabune yabundi gushaka gahiye. Eh? Amafaranga yawe. Uriya mukinga rwose nta kintu nakumarira. Ubundi se si we nikundiraga, si uko nari nakubuze? Wumva n'ukubona byo gupfa n'uko njye bazahamba. Naho ritarema n'inyagasamburiranemo. Ubu nabamena umutwe, ubu nabamena umutwe, ariko ntaribi nyine, ntari ubu se ari amafaranga iyo nyarya simba naranabyibushye, ariko ntaribi. Uzanjyana kuri cya gitorotoro cyawe nyine, naho ubundi se nyine. Kirambe sha, nibwo nahisemo inzira njya kwimenya, sinzi ko bwera. Uzi ibintu Vena nkoreye, mwana? Ukoreye ibiki se? Ko mbona uri mu gahinda kenshi cyane? Sha mwana, biteye agahinda kabisa sha. Oya, namugaburira. Buriya iyo umukobwa agukatiye nawe uramukatira nyine, ariko nubwo wamushoye ibishoro, ayo mafaranga yari ayanjye. Ako sha gasyo, byihorera, agaho kari kundi karahandura maze yorora inkoko, norora agaca, ntabwo azancika, ntazancikira. Azorora denda. Sha, ntazancikira. Wowe ikibazo cyawe We wowe na ukiri Vena ikibazo. ibintu bankoreye mwana. Umukobwa kwanga gute? Ariko ibiceri byawe wamushoye yagucika gute yaba ari nkanjye? Sha mwana, Vena namukundaga pe. Venansiya, njyewe cyagihe ukimbwa ngo ni akana utetse gatwika mu ikaritsiye, njye nagize ngo bamwita Keza, kumbi ni Venansiya. Venansiya wowe, izina ry'abakecuru nta niryo wumva. Venansiya namukundaga pe, ariko bareke, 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 mbonye isomo, mbonye biceri wari umpaye, dore ndanabigaruye nyine. Ubu se ibi bikoroto nangahera mu 50,000? Sha, ni sekisa nyine, ubwo ngubwo ndi nzaba nyaguhakira mwana, kira nawe njye kuryama. Oya, rekana n'ayabare, buretse kuwucika: 100, 200, 300, 400, 500. Ubu se aya aramarira ikinyamirambo capati zingahe n'inusu? Shagasyo, kira njye kuryama mwana, cyanjye kuryama, ndumva agahinda kanyu. Ubwo turahura ntari bose.